Nyagasani Yezu nabane namwe. Inkuru nziza Yezu Kristo nk'uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe inteko y'abantu basangaga Yohani kugira ngo babatize, baramubaza bati, tubigenze dute? Nawe akabasubiza ati, ufite amakanzu abiri agabane n'utayafite, n'ufite icyo kurya nawe agenza atyo. Abasoresha nabo bazaga kwibatirisha, bakamubaza bati, mwigisha dukore iki? Arabasubiza ati, ntimugasoreshe ibirenze ibyategetswe. Abasirikare nabo baramubaza bati, twebwe se dukore iki? Arabasubiza ati, ntimukagire uwo murenganya n'uwo mubeshyera, kandi munyurwe n'igihembo cyanyu, kuko rubanda rwari rutegereje, kandi bose bibaza mu mutima wabo niba Yohani atari we Kristo. Yohani niko guterura abwira bose ati, njyewe mbabatirisha amazi, ariko haje undi undusha ububasha, sinkwiriye ndetse no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. We azababatiriza muri Roho Mutagatifu n'umuriro. Afite urutaro mu ntoki, kandi agiye gukubura imbuga ye. Hanyuma azahunika ingano mu kigega cye, naho imishishi yayitwikisha umuriro utazima. Nguko uko Yohani yahuguraga rubanda mu nyigisho nyinshi, abagezaho inkuru nziza. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Roho w'Imana ngwino, Imana ngwino, Roho w'Imana ngwino, ngwino tuyobore, ngwino hafi yacu, kuko nababwiye tugitangira igitambo cy'Ukarisitiya, iki cyumweru cya gatatu cya Adventi. Muri liturujia bakita Gaudete, mu rurimi rw'Ikilatini bivuga ati nimwishime, nimwishime kuko ugucungurwa kwanyu kwegereje, nimwishime kuko Uhoraho abatuyemo rwagati. Amasomo y'uyu munsi aravuga ibyishimo. Ntawanze kwishima, twese ntawanze kwishima. Kwishima ni ibintu byiza. Iyo ubonye umuntu wishimye, wumva nawe ugize ishyari ryiza, wifuza nawe kwishima nkawe. Ariko ibyishimo ntabwo wabyiha. Ibyishimo ni impano. Noneho ibyo twumvise mu isomo rya mbere, aho umuhanuzi Sofoniya abwira Siyoni ati, rangurura ijwi wishime, hanika uririmbe, uhimbarwe mwari w'i Yerusalemu, Uhoraho yakuvanyeho imanza zari zigushikamiye. Mu gihe imanza zikigushikamiye, kwishima ntabwo byakorohera. Mu gihe uri mu bushomeri, mu gihe ushonje, mu gihe ufite ibibazo bikomeye, kwishima ntabwo aricyo kintu cyahita kiza. Ariko ku mukristo twageze mu isezerano rishya, avuga ati, Nyagasani muri kumwe, Uhoraho Imana ya Isiraheli aje kwibanira nawe, aje kugutabara. Urababaye nibyo, ariko ubabaranye hamwe nawe. Aho umuntu yakwibaza byinshi, ati se ko ashoboye byose, ko ari umusumba byose, kuki
kuki atabikemuye, kuki atarangije ikibazo cyanjye. Ariko icyo si cyo kibazo twari dukwiye kwibaza, ahubwo ngiye mfite ukwemera guhagije kumva ko Yezu Kristo turi kumwe, ko Roho Mutagatifu anyobora, ko Imana Data yanshunguye, kandi ko nanditswe koko nk'umukristo, nanditswe mu gitabo cyo mu ijuru. Uhoraho Imana yawe akurimo rwagati, niwe ntwari ikiza, niwe ugutabara, niwe soko y'ibyishimo byawe, niwe soko y'ibyishimo ugaragaza. Ntabwo wishimye kuko wanyoye, ntabwo wishimye kuko washatse ibindi byishimo ahandi. Abantu kuko kwishima muri Nyagasani bitoroshye, ibyo batwigisha uyu munsi ni ukwishima muri Nyagasani, kwishimira ijambo ry'Imana, kwishimira amasakaramentu, kwishimira mu isengesho, kwishimira mu gushengerera, kwishimira mu gukora byiza. Nk'uko twumvise ati ufite imyenda myinshi ahe mugenzi we. Ibyo byishimo byo gutanga, ibyo byishimo byo kwifata, ibyo byishimo byo kwigomwa, ibyo biravunanye. Abana b'iy'isi rero bayobowe na Sekibi bashaka ibindi byishimo. Ubona abantu mu mupira bishimye, babeshya ko bishimye, kuko ntabwo birangira mu mahoro, birangira barwanye, birangira bagiye mu kabari bagakubitana amacupa n'ibindi byose bitari byiza, bizana induru n'intambara. Ubona abantu mu kabari, abanywa ibiyobyabwenge bashaka ibyishimo, ariko uko birangira turabizi. Naho ibyishimo bya Yezu birangira nyine ari ibyishimo birambye, birangira ari ibyishimo bitanze amahoro, bikarangira ari ibyishimo buri wese abonera mu maso ya buri wese. Uwaraye mu byaha, mu maso ye uramubona, kuko ukabona ko mu maso ye ukabona ko arushye, ko aremerewe, kandi yarazi ko yagiye gushaka ibyishimo. Naho waraye mu isengesho uramubona urangamiye Nyagasani, uruhanga rwe ruzabengerana, ntabwo mvuga uburanga bundi, oya, ni uburanga dukura muri Nyagasani, kandi niko bimeze. Nitwishime rero, ariko twishime muri Nyagasani. Amasomo twumvise uyu munsi yose, ari umuhanuzi Sofoniya, ari iriya ndirimbo nziza y'umuhanuzi Izayi, atwibutsa ko Nyagasani ariwe byishimo byacu, ariwe mizero yacu, ariwe uduha amahoro n'ibyishimo bitarimo ikinyoma, ibyishimo birambye. Bavandimwe, muhore mwishimye muri Nyagasani, mbisubiremo, ni mwishime. Uwo ni Pawulo intumwa ubivuga, abibwira Abanyafilipi. Ubugwaneza bwanyu nibumenyekane ku bantu bose, Nyagasani ari hafi. Ntimugire ikibahagarika umutima, ntihagire ikibakura umutima, kuko Nyagasani arahari. Ahubwo nimumenyeshe Imana icyo mukeneye cyose, musenge neza. Gusenga nabyo umuntu yabivugaho byinshi. Abantu barasenga koko, ariko isengesho ryacu rikaba imfabusa kubera impamvu zinyuranye. Musenge neza, musaba ugushaka kw'Imana, musaba ibyo byishimo nyabyo, mushaka ingoma y'Imana n'ubutungane, ibindi byose mukazabihabwa nk'umugereka. Musaba Imana icyo mukeneye cyose, muyisenga, muyinginga, munayishimira, mwibuka gushima. Ntabwo abantu baza gusenga gusa ko bafite ibibazo. Abantu no gusenga bashima, bashaka gusabana n'Imana, bashaka kwibanira n'Imana, maze amahoro y'Imana arenze icyitwa ubwenge cyose, ibyo nababwiraga, ayo mahoro arambye, ayo mahoro agucengera akakwinjira, anyuranye na biriya byishimo bindi tujya gushakira hanze kandi ntitubibone. Nk'uko Mutagatifu Agustin avuze ati, nagushakiye hanze
sinakubona naho wowe uri muri jyewe, maze amahoro y'Imana arenze icyitwa ubwenge cyose ahore mu mitima yanyu no mu bitekerezo byanyu muri Yezu Kristo. Abaturemo Nyagasani baje kwibanira natwe, Emmanuel, Imana turi kumwe, aze iwacu, aze dusabane kuko niwe dushaka kandi niwe utubeshaho. Ivanjiri, abantu baje kubaza Yohani Batista icyo gukora. Ivanjiri ndayikunda cyane. Buriya abantu bose n'abakora amakosa bazi ko ibyiza ari byiza nyine. Bose baje kubaza Yohani Batista, se dukora iki? Yohani Batista muzi imibereho yo mu butayu, yabayeho yicisha bugufi, yambara imyenda iciriritse, abayeho wenyine mu butayu adafite icyo kurya. Bavuga ko yaryaga isanane n'ubuhura, bivuga ko atarafite byinshi byo gufungura. Noneho ariko abantu batangira kumwibazaho, se uriya muhanuzi bite bye? Umva ko abantu bose baje kumubaza. Abantu bigendera, se tubigenze dute? Ati nta kindi, niba ufite amakanzu abiri ukora igikorwa cy'urukundo, ufashe mugenzi wawe udafite icyo kwambara. Niba ufite n'amafunguro, ntiwicwe n'ibiryo abandi bishwe n'inzara. Sangira na mugenzi wawe, ni nayo gahunda y'igihe cya Advent. Ufite amakanzu abiri agabane n'utayifite, n'ufite icyo kurya nawe agenza atyo. N'abasoresha baraza bazi kwibatirisha, bakamubaza bati, mwigisha dukora iki? Arabasubiza ati, ntimugasoreshe ibirenze ibyategetswe, ntimukarye ruswa. Mu yandi magambo asobanutse, muzakore inshingano yanyu. Ndetse n'abasirikari baraza, se tubigenze dute? Ati ntimukagire uwo murenganya, kuko iyo ufite intwaro ufite ububasha kurusha abandi benshi. Ntimukarenganye, ntimugahutaza abandi. Noneho munyurwe n'umushahara wanyu, munyurwe n'igihembo cyanyu, ntimukarye ruswa. Bose baza kumubaza, ariko bigeze aho ngo kuko rubanda bari bategereje Kristo, batangira kuvuga ko Yohani yaba ari we Kristo, bibeshya. Ntabwo ari ukubeshya, baribeshyaga. Mutagatifu Agustin, nongere mugarukeho, niwe wakoze inyigo nziza avuga ukuntu Yohani Batista yivuze ibigwi. Namwe mwakora inyigo yanyu, ariko ibigwi bye ntabwo yavugaga ibigwi yiyerekana we yarabereyeho Kristo. Kubaho njyewe mbereyeho Kristo, ndi uwa Kristo. Mu gihe cya Advent abavugwa cyane ni babiri, ni Yohani Batista n'umubyeyi Bikira Mariya. Mu kanya ngiye kubabwira ibyo Yohani Batista yivugiye nk'uko Mutagatifu Agustin yabishyize mu magambo makeya ariko asobanutse. Yohani Batista yavuze ko Yezu ari urumuri, we akaba itara. Yezu Kristo ni urumuri, ngewe Yohani Batista nkaba itara. Urugero nabaha kugira ngo mubyumve neza, ni nk'igihe amashanyarazi agiye nijoro, inzu yose yakaga neza, noneho kugira ngo mubone mugacana ka buji cyangwa se agatadowa. Iyo urumuri rwatse, amashanyarazi agarutse, mubona ukuntu ako gatara gatoya kari gafite icyo kabamariye, ariko noneho ukuntu ako gatara nyine ari gatoya ugereranyije n'urumuri. Ati Yezu Kristo ni urumuri, ngewe nkaba itara. Yezu Kristo ni inzira, ngewe nkaba utegura inzira, ukubura inzira.
uvanamo iyo myobo, iyo mikuku, umwanda, ariko Yezu Kristo we ni inzira. Yezu Kristo ni ukuri, njye nkaba uhamya ukuri. Muzi ko Yohani Batista yemeye gupfira ukuri, abwiza Filipo ko atagomba kubana n'umugore w'umuvandimwe we. Yaje no kubizira, apfira muri gereza, murabizi, azira ukuri. Ukuri ni Yezu Kristo, we akaba uhamya ukuri n'uwemera gupfira uko kuri. Yezu Kristo abatiriza muri Roho Mutagatifu n'umuriro kuko twabyumvise mu Vanjiri, naho we akabatiza mu mazi, asa nk'uwuhagira. Naho Yezu Kristo we akabatiriza muri Roho Mutagatifu. Yezu Kristo agomba gukura, naho Yohani Batista agaca bugufi. Muzi ko Yohani Batista ari we weretse abigishwa be ati dore ntama w'Imana. Amagambo dukoresha mu gitambo cy'Ukaristiya ati dore ntama w'Imana, nimukurikire, dore ugomba gukurikirwa, mwumveho njyewe. Yicisha bugufi, dore ntama w'Imana, naho njyewe nkabiki, nkaba urutoki gusa. Urumva kwicisha bugufi kwe. Uriya aranduta, sinkwiye no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Mwumvise ukuntu nk'abakristu natwe buri wese yarakwiye kwivuga. Ntabwo Yohani Batista yavuye mu nzira, ahubwo yicishije bugufi, akuza Yezu Kristo. Niwe mbereho Yezu Kristo. Mbereho Yezu Kristo, kubaho njyewe ni Yezu Kristo, niwe ugomba gukura, njye ngaca bugufi. Sinarangiza nanjye ntakoze nka Yohani Batista. Muzi ko none tuza gusoza ihuriro ry'Ukaristiya twatangije ejo bundi. Twagize ibihe byiza, mwese murabizi, ibiganiro byiza, za misa nziza cyane, umutambagiro mwiza abatarashoboye gukora mwabonye kuri televiziyo, kuri Pacis TV. Mu kanya tugiye kugira ibihe byiza, nta gushidikanya biratubera byiza. Ariko nongere nibutse ko abantu muri Covid bitabiriye misa yo kuri radio na televiziyo, twibagirwa kuza mu misa. Kandi icyo gihe byabaye ari amaburakindi gukurikira misa kuri radio no kuri televiziyo, nuko utabonye nyine misa nyamisa nk'iyi turimo, aho uhura n'abavandimwe, aho uzimbuka ukaza mu misa ukabonana n'abandi amaso ku yandi, atari kuri radio cyangwa se televiziyo. Nibwirira abajene cyane abasore, nibo basigaye bakunda iyo misa yo kuri YouTube. Ni nziza, ariko ntabwo yasimbura misa aho duhura na Yezu Kristo, tukavoma bya byishimo birambye, bya byishimo uyu munsi twavomye, twishimye, kuko ugucungurwa kwacu kwegereje, ugucungurwa kwacu ari hafi. Twongere rero twishime, kuko Nyagasani yaje kuducungura, Nyagasani yaje kwibanira natwe. Nzagusingiza yakubyinira uko iby'umureraye
Alleluia. Nzakubyinira kuko ibyo unkorera Yesu. Sinzongera